Yesu we! Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Kubita se? Ngo babwire mwambone Kigali mu. Wetin be this? Wetin be this? Kubita se? Karembure mani, nta hantu hambere pe. Ivumbire ukuntu inkweto yabaye. Ino kaburimbo iri ahantu kuri kw'Imana. Kuva nta nubwo bino bintu ugiye nzabikumva mani, gukundana n'umusore uciriritse nkawe. Ruciriritse? Wowe. Ndetse namutujeho. Esha mani, yaciriritse byaganje mani, so kuza kuri moto wakandagira wamumina tukabubaye. Uje muri bisi cyangwa uje muri moto? Biraciriritse. Uje kuri moto, nta bisi wafashe. Moto ni taxi voiture. None se njya nkucisha nka muri karitsiye, ariko wacu hanyaho. Iwanyu hanyaho? Santere. Iwanyu hanyaho ni ugukandagira ukagera ngo uri umufundi cyangwa uri umuyede. Ni mu Gatenga. Ah, no, iwanyu haraciriritse. Aha ni mu Gatenga mucisha. Wagiye usimbuka umugenda ureshya nawo, kuki wipandika mani? Aha ni mu Gatenga mucisha. Noneho n'amazi nje ndi kunywa birangiye ari wowe uyinywereye. None se ndari Ibigaragara n'iwanyu haba icyapa sha. Umva uko utira ni uko usaba irigaragaza pe. Ubundi sinzi impamvu mba nataye umwanya wose, ibirenze byawe birasa n'iby'ingurube ihaza urwinike. Urashize none. Kuba butaye baby, kuba uvuye mu Kiyovu cyangwa se mu mujyi ntabwo bivuze ko wowe ubwawe waza kuri moto ukansuzugura. Iri vumbi, njyewe mu Kicukiro Centre ku kiraro mani, cyo hejuru no hasi, ni gute waza mu ivu mukanyemera mani? Inkweto yawe ni iya fosi, yarashaje. Ikindi murimo ndagusumba, ibaze noneho waraye no ngo uransuzuguye, wumva byavamo. Noneho se aya mazi umaye aya ngaya ni jibu washyizemo, nanjye ni icyaka mfite. Kubera iki? Kubera kuguteza cyane ugatinda. Akira, akira, akira jibu yawe, si kuri igicucu. Ewe, ubushinjacyaha ni uburozi n'ubucyangwa. Wetin be this? Wetin be this? Asoni motherfucker, stupid and imbecile. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Uri igicucu, uri ikimara, uri ikiburabwo cyangwa uri iki? I want problems always. Ufite n'ikibanza ibyara wakigoryi, nta soni. Ubundi ubu umugabo, ubu umugore, uri ikinyabibiri, uri igiki, uri ikiburaburyo wanjije. Wakubona indeshyo wagira ngo uri umuntu, ukumva umeze nk'urujyo rwahomotse. Wetin be this? Wetin be Uri ingurube, uri ihene, uri ifuku, uri isa, uri iki? Kabarwa ugaramye wangegera, urabona ata n'ingurube ntakarabye. Okay chérie. Gashishuka umunwa wa mayibobo. Wetin be this? Wetin be this? Wagira ngo ni ingurube yacitse umuhoro. Ah baby, umva, sino nk'icyo kibazo urumva umaye gatapuri, nimba ari umugeri, nimba ari impfundiko, nimba ari ikirenge, nikubita hasi kubaka. Ariko ahangaha turi mu Gatenga, urumva, mu Karambo, njyewe iwacu ni Kicukiro Centre. Wavuye hehe? Mu Kiyovu, birimo majero mu Karambo, njyewe iwacu mu Kagarama. Ihangane rero kuba duce mu Gatenga, ivumbi tukarigeramo. Iwacu ni mu Kagarama mama, kuri kiriya kiraro gishya, kuri cya kiraro gishyashya hejuru no hasi niba. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Wanzererezi Ndafuna amazi. Kubita se? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Amafaranga ngabo. Kubita se? Wa musore we, naje kugura wiyubashye none uri gukora ibintu. Umva wagiriwe tuhari, umva wagiriwe. Naje gusura chéri wanjye. Gakubitwe n'umubasha w'icyaha. Wahega kuri chéri Bandanya. wanjye. Kubita se? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Oya, uramaya ntabwo uyama. Asema. Ese wandikiye umugabo, bro? Akoreka maze nkubwire, wagini oya, wagini. Igini riba ku isi cyangwa ari? Nakubwiye ngo uri igini, uri kumva? Ariko wajya ureka kujagarara. Oya, ukuntu byonyine usa, uri igini. Ese njye nawe Uri kumva? usa nabi ni. Oya, nataba amafaranga yanjye, sibyo? Wagira ngo Nawe ubwawe ndagusekura. Ayahe? Unsekura se? Ayahe? Unabi. Nta mafaranga undimo. Ayahe? Oya, mvugisha ukuri. Cinquante, man. Amafaranga angahe? 50, bro. Umwembye ingofero. Iguza angahe? Oya, umwembye ingofero. Iguza angahe None ingofero? jyana nyine. Itware, man. Jyana. Gatambika urusinga mu menyo wawe, uzingo wacanga ukagenda. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Nako mwitwa. Yesu we! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ugiye ku ruhande rw'intambara Jesus, n'imwe ntabwo yoroshye. Jesus. Ndaje dutange nawe. Umva, reka nkubwire, umva, urayamba, urayamba. Ibaze nk'abantu bose mwapfa iki koko? Ibaze muri uyu muhanda, reba ivumbi mwiga, reba ukuntu musa. Ahubwo se reka nkubwire, muyobozi, sibyo? Reka na umva, ujye ukoma urusyo, ukome n'ingasire, sibyo? Ni gute wasanga abantu b'abagabo barimo baragwanira ahangaha numva icyo barimo barapfa? Ariko si dino. Mayi, uramenye ako kantu ni Nanjye kabi. nicyo nshaka kumenya. Njyewe uwo mbwa, reka nkubwize ukuri, njyewe mudugudu, sibyo? Njyewe ntabwo subizi ko kano kagabo kambura. Mfite umurizo njyewe. Buretse twumvikane, twumve, reka mvuge ibyo twumve nawe. Njyewe ndakubwiye ngo, sibyo, urabizi ko kano kagabo Wetin be this? Wetin na ngabo wetin be yaramwambuye, this? sibyo? Wetin be Amwambura this? inka Jesus, y'umuhamba Jesus, wifata anyambura 600,000 sha, urumva? Se Eh? kabiva. Oya, wamubonye muyobo, wamubonye? Ntugashotore. Arimo aransiga pumeri. Kuri umusore mwiza Oya. wiyubashye. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Kuri umusore mwiza wiyubashye, iki wambaye? Muri mangahe? 600,000. Reba ya sambu yanjye yo hepfo yo kwa Karori. Ndabibona byo. None se wowe dino, reka nkwereke, muri abasore beza biyubashye, ni mwebwe dufite muri uyu mudugudu, ni mu mwaka wawe mubi intangarugero mu mudugudu, mukaba icyitegererezo, none muri mwe murarwanira muri iyi vumbi. Tutarwa ahubwo. Yesu we! Kubita se. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Njye ntabwo nari ndimo wanjye. Kigali Power Link, amangazini y'icyerekezo ajyanye n'icyubahiro kibakwiye. Icyemezo ni aya matara atanga umucyo usesuye, ubwoko bwose n'amabara yose bitewe n'amahitamo yawe. Hari ayo mu ruganiriro, ayo mu byumba, mu gikoni no mu busitani. Icyo asangiye ni ugusirimura inyubako yawe. Kigali Power Link kandi igufitiye kamera z'umutekano, ukamenya ibibera iwawe n'iyo waba utari hafi aho. Ntibazagucishamo ijisho kandi mu bwiherero hakubita izi siège urinoir na lavabo zisobanutse. Uguze byinshi kandi turamutwaza, ihesha agaciro rero kandi ku giciro cyiza. Twimukiye mu Gakiriro ka Gisozi mu nyubako Umukindo House. Telefone ni 0791240023.